Rikaba riri kuntunga na rikagutunga. Igare arikoresha mu muhanda. Naje kubyumva ko igare yarigurishije. Hanyuma twibwira bacu byagenze bite, baje kumenya iki? Naje kumenya ko igare yarigurishije, yaje mu masezerano twakoranye araza arambwira ati: "Mushiki wanjye, urumva," ati, "urupapuro warumpaye nkajya gufotoza, ejo utazanyihinduka." Urupapuro ndarumuhereza, maze kurumuhereza araruzana. Amaze kuruzana ndamubwira nti: "Se murebe kuri telefone, wazanira urupapuro rwanjye nawe ugasigara n'urwawe." Arangira ngo ihangane, ejo ndaza ndamubwira: "Murebe, duhurira hirya iriya, abanyemvano barabizi." Noneho mbaje kubona murebe waje tukumvikana, ukampa amasezerano yanjye, nawe ugafata rumwe nanjye nkafata urundi. Umugore afashe musaza we bigaragura mu muhanda rwagati. Ni mu gihe uyu mugore avuga ko yahaye musaza we igare ngo ajye kunyonga mu muhanda, ndetse ajye amuverisa, hanyuma musaza we igare akaza akuriburisha ndetse rikaburira irengero. Akavuga ko igare barimwibye, hanyuma aza kwegera mushiki we aramubwira ati: "Igare bararinyibye, ariko ngiye gushaka irindi gare nzajye nkora nkwishyura." Na mushiki we aza kubyakira arabyemera, aravuga ati: "N'ubundi dusangiye isano, nyemerera ntacyo, uzajye umverisa, hanyuma nanjye mbone ibitunga abana." Gusa siko byaje kugenda, umusore yamaze gushaka irindi gare, hanyuma ntiyongera kureba wa mugore ari we mushiki we kugira ngo ajye akomeza amuverise kuri ya mafaranga bari baravuganye, dore ko bari bafitanye n'amasezerano. Uti byagenze bite rero? Uyu musore yaje gusubira imbere ya mushiki we aramubwira ati: "Mushiki wanjye, mpa ya masezerano njye kuyafotoza, kuko ayo nari mfite yaratakaye, njye mbona uko nkwishyura amafaranga yawe." Nk'umugore wari ukeneye amafaranga rero yabyumvishe vuba, arangije amukubita amasezerano ngo ajye kuyafotoza. Agiye kuyafotoza rero, umugabo agenda ubutagaruka. Amaze kugenda ubutagaruka, umugore akajya yigwa amuhamagara ati: "Wanzaniye amasezerano, hanyuma ukagumana ayo wafotoje, ayanjye nkayabika." Ndetse aranamubwira ngo tuze guhurira ahantu nyaguhe, ariko siko byagenze. Umusore yakomeje kugenda kwepa uyu mugore umunsi ku munsi. Hanyuma umugore rero nawe ni nako kuza muri koperative y'abanyonzi ngo aze kurega. Yaje gutangamo ikirego, ariko nubwo yatanze ikirego bamubwira ko uyu musore batarimo baramubona. Umugore yaje gufata umwanzuro wo kuza kwishakira musaza we mu muhanda. Hanyuma baje gucakirana rero, bacakiraniye hano mu karere ka Rwamagana rwagati, ni imbere y'ibitaro. Abantu benshi bavuga ko babanje kwibarangura mu muhanda, ariko aho tuhagereye dusanze birunze ahantu hamwe ndetse barimo barashwana. Hanyuma natwe turabegera ngo tubabaze uko byagenze. Munyemerere rero tubane nanjye kuri mikoro ndetse na kamera za Kigali 500 TV, hanyuma twumve ibyabaye kuri aba bombi uko ari babiri. Nakubesha mushiki wanjye neza, igare yariza nanjye kuba numva arimo ararikoresha mu muhanda. Urumva aje yagatira igare rijya kuripatanisha, ndarikwemeye kuko umusaza wanjye umugore yaravuye hano kwa muganga kubyara. Urumva? Mata, byagenze bite? Byagenze bite? Ukuntu byagenze, uyu muhanda bamwibye igare, araza atekera umutwe umunyonzi wari uri hano mu muhanda ati: "Rero iri gare nakuriveresa neza, urabyumva? Iri gare ndishyiriye mushiki wanjye." Igare umuhungu yararizanye, araza ararinyereka ati: "Dore gare, umunyonzi ntabwo akuveresa neza, iri gare warimaye rikaba riri kuntunga na rikagutunga." Igare arikoresha mu muhanda. Hanyuma byagenze bite nyuma yaho? Naje kubyumva ko igare yarigurishije. Hanyuma twibwira bacu byagenze bite, baje kumenya iki? Naje kumenya ko igare yarigurishije, yaje mu masezerano twakoranye araza arambwira ati: "Mushiki wanjye, urumva," ati, "urupapuro warumpaye nkajya gufotoza, ejo utazanyihinduka." Urupapuro ndarumuhereza. Maze kurumuhereza araruzana. Amaze kuruzana ndamubwira nese murebe kuri telefone wazanira urupapuro rwanjye nawe ugasigarana n'urwawe. Arangira ngo ihangane. Ejo ndaza ndamubwira murebe duhurira hirya iriya abanyemvano barabizi. Noneho maje kubona murebe waje tukumvikana ukampa amasezerano yanjye nawe ukafata rumwe yanjye nkafata urundi wenda ukajya umpa makeya. Murenzi arambwira ngo agiye Kabarara. Ageze Kabarara ntiyongeye kugaruka, naricaga nka miliyoni bitajya kuri koperative hepfo hariya. Ubu ikiri gusaba ni kino na muri aka kanya. Ndasaba igare ryanjye nta kintu amariye, inzara irakunyica abanange baheze mu nzu bishwe n'inzara kubera ko igikoresho cyanjye muri. Ubu icyo ushaka ni igare ryawe. Ndashaka igare ryanjye amafaranga yarayanyama. Hanyuma musore uremera gutanga igare ry'abandi cyangwa uremera kuverisiya igare? Nta gare yamaye. Nta gare yaguhaye. Ibyo urabihakana. Ngenda bihakana. Ni ukuvuga ngo iri gare ntabwo ari iry'umudamu. Ntabwo ari iry'umudamu. Hanyuma ko avuga ko hari igare yaguhaye. Nta gare yigeze ampa. Yarabimpaye. Bakaba twagiranye amasezerano. Akaba ayafite. Nimba n'icyo kiba tunafitanye akaba yakerekana hariya aho tuba turi umuntu twagiranye amasezerano. Amasezerano ngaya. None ibi n'ibi icyo nta nubwo nanahakana. Sibyo? Akamubwira abwiye arambweza yasetse ko umunyonzi atabisobanura. Wamuhamagaye. Yasetse ko yanga kwiteranya ariko yarambwiye ngo urupapuro yararutaye urumva tubanje gukagara mbwiye ngo urupapuro yararutaye murebe wataye urupapuro wowe unera urupapuro ntuze ngo bimbwire. Wowe se warabusigaranye urupapuro rufite rw'amasezerano. Yagiye kurufotoza. Hari abantu ufite badusinyiye. Ubu ikiri gusa nuko baguha igare no barinda dusubire mu mudugudu cyangwa rimwe tujya mu mudugudu aho twakoranye amasezerano. Ejo tugende. Ndaza utahubita hasi. Ni igare nibaryane muri polisi noneho uyu mubyeyi azazana abantu barisinyiye arigura azane n'iyo kayi yariguriyemo noneho uyu nguyu atanga igare. Hanyuma hano abanyonzi nta koperative mugira cyangwa mufite abayobozi. Uno mubyeyi ejo yarareze muri koperative, izi saha koperative yacu iba yakinze. Ugiye gukora iki muri aka kanya? Bashaka ko ugiye guhamagara koperative kugira ngo ikibazo cye gikemurwe muri koperative bijye muri polisi bazabikemure. Hanyuma mama uremera ko igare koperative iribika hanyuma bakazagukemura ikibazo? Nabyo ndabyemera. Urabyemera. Wowe uremera ko igare koperative iribika hanyuma bakazakemura ikibazo nyuma? Jewe ntagaragaza amasezerano dufite. Sibyo? Uhoraho igare urumva werekana nk'amasezerano. Rari nguko rero ibiri kubera hano mu karere ka Rwamagana, umudamu uvuze ko afashe igisambo cyamwibeye igare ndetse n'icyo ngibi ni rero nduru yaberaga mu karere ka Rwamagana, nibyo muri gukurikira kuri kamera za Kigali 500 TV, mutaza kugira ngo hari ibindi mwarebaga. Nuko byari bimeze, umugore aragira ati ntabwo igare ndirekura, umugabo nawe ati sindirekura, umugore ati rijye muri koperative, umugabo ati muzane amasezerano. Rari nguko rero tuze gusubira mu kanya kuri kamera za Kigali 500 TV, ndabakunda cyane. Ciao ciao.